Kaze namwiriwe bakunzi bacu ba Imurenge Amateka TV. Tugenda tugaruka tuganira ku bitaramo byo muri gakondo y'Umurenge, ibitaramo tugenda dukomoza ku mateka y'intwari zitandukanye, ndetse tukagaruka ku bundi buzima bw'imibereho y'ahahise, ndetse tugenda tugereranya n'ubuzima turimo ku minsi cyangwa mu gihe tugezemo. Ejo ku minsi 17 y'ukwezi kwa karindwi, umwaka w'2020, Leta ya Kongo, umuyobozi wa Leta ya Kongo cyangwa Perezida Bwana Felix Tshisekedi, yazamuye abasirikare mu ntera, ndetse habamo no guhindura abandi basirikare, cyane cyane uwitwa Mondose wari uhagarariye intara ya Kivu y'Amajepfo, akaba yaramaze guhindurwa, akaba yahinduwe n'undi musirikare uzamusimbura akareba zino ntara. Reka turebe ko byitwa commandant zones défense n'abasirikare bazamuwe mu ntera. Hariho iyitwa zone ya mbere, irimo Kinshasa, irimo Equateur, irimo Bandundu, irimo Bakongo, irarebwa n'uwitwa Général Rugoya Kashama. Harimo zone ya kabiri irimo Lubumbashi, irimo Kasayi zombi, irarebwa na Lieutenant Général Masunzu Pacifique. Harimo zone ya gatatu irimo Kisangani, Nord Kivu na Sud Kivu na Maniema, irarebwa n'uwitwa Lieutenant Général Yave Filemo. Reka tugane ku musozo rero w'igitaramo cya Imurenge Amateka TV. Dawudi niwe mwari kumwe. Aya mazone rero, ibintu bitangaje ni ukuvuga ngo aya mazone cyangwa izi zone ziyobowe n'aba ba lieutenant général bose bazamuwe mu ntera. Ni ukuvuga ngo zone imwe byibuze hari igihe usanga ingana no guteranya n'ibihugu bitatu cyangwa ukongeraho icya kane, harimo nko Kenya, Uganda, harimo u Rwanda n'Uburundi, ugasanga byibuze bahaye umuntu umwe kureba izo ntara zose. Ni ibintu bisa naho politiki y'igihugu cya Kongo ikisa naho kuyumva ni ibintu bigoye ku bantu benshi, kubera ko igihugu kiri mu nzira y'amajyambere kandi igihugu kirimo intambara zibasiye uduce dutandukanye, akaba wenda ari nayo mpamvu intambara zigera kuri uru rwego ruhari. Ubuyobozi hari igihe usanga buri kure cyane, ugasanga abantu bategereje gufata ibyemezo biva ku buyobozi cyangwa umujenerale ureba izo zone bitewe n'aho ari, ugasanga abantu barimo gupfa muri ubwo buryo, bivugwa ko bagitegereje itegeko riva ibukuru. Tukaba tuboneyeho kwifuriza ihirwe ndetse n'ubutsinzi, cyane cyane ku mujenerale ufite inkomoko ya hano iwacu, General Pacifique Masunzu, wazamuwe mu ntera ku munsi w'ejo ku itariki cyangwa iminsi 17 y'ukwezi kwa karindwi, umwaka w'2020. Uwiteka azamushoboze muri byose kandi akomeze azirikane umuco n'indangagaciro zacu za kinyamurenge n'ubwo akorera amoko yose atandukanye. Reka tugane ku musozo rero. Uwiteka abazigame abakunzi bacu bakomeza kudukurikirana ba Imurenge Amateka TV.